Ariko reka ngire ikintu mbabaza mwa badamu, tujye tuvugisha ukuri. Niba waragize amahirwe ukaba urimo kubona udufaranga, umugabo akaba yaracuruzaga agenda akena, wowe akazi wakoraga wenda wacuruzaga imbuto zirimo ziragenda zikenerwa, ndetse ugeze ku rwego uzaza uzijyana no mu ngo z'abazungu, urumva muri iyo minsi ni wowe ufite imbaraga. Ndetse ushobora no kuba umugabo yarubatse akazu, iruhande rwayo ukubaka etaje. Ariko byibuze jya ugirira umugabo, byibuze umuhumurize. Wenda jya umuhabya mu cyumba, ariko muri salo abantu basanga afite ijambo. Umuhabye mu cyumba umukange, ariko muri salo byibuze umugabo ajya kumva yumva akajambo karavuze ngo: "Papa kana, tubigenze gute?" Ako kantu rwose, ku buryo umugabo arenze akaguru ku kandi afite télécommande, akavuga ati: "Ndarya ubugari byibuze bivuye." Nawe ubundi ugasanga mumugaburire ibyo arya byose, n'ubundi ntiyirirwa ahangaha, hariho aba yagiye. Buriya kuba umugabo ukagira umugore w'ingare, warangiza ukagira ibyago ugakena, ucyaha abana nabi mu tubazo tw'ubusabusa, uyu ni umuco ukomeye urimo kuboneka mu bagabo, ukaboneka mu bagore, kubera stress dufite n'ibibazo biturenze turimo gucamo n'ibintu bidusaba ubushobozi tudafite. Umuntu wese usigaye umubaza akantu akakuka inabi. Noneho iyi nabi rero dufite twamaze no kuyizana ku bana bacu. Umwana aricara agakora akantu gato, umuriro ukabura, mugacana buji. Mwamara gucana buji, wajya kubona ukabona umwana aje kuri buji, ngo ubwo ngo agiye gufata urumuri, agahita agira gutya, buji igahita igira gute? Igahita izima. Wajya kumva ukumva umubyeyi aratangira ati: "Tu," ati: "Dore uko bimeze," ati: "Mwese mumeze nka so, ni ukubabona mugenda." Warangiza uti: "Ibi byana, ariko ubundi wowe nagutoraguye hehe?" Iyo utangiye kubaza rero abana aho baba batoraguye, utangiye kubwira abana yuko bimeze nka se, nta muzima urimo, uba wamaze kwinjirwa n'umwuka mubi. Igitabo cya kabiri cya Samweli. Ku bw'ibyo rero nanjye nzaza mba nicaye hano nk'uko televiziyo ihicaye, nk'uko icupa ry'amazi ya Nili riri muri salo, ibisohoka n'ibyinjira ntibigize gute? Ntibindeba, kuko ninjya gukurikirana akantu ako ariko kose nzapfa nkenyutse. Nibwo uzajya kubona ubona umugabo, umugore arimo arakubwira ati: "Buriya rero hari ukuntu abagore bicara bakaganira, umwe agatangira ati: 'Sha,' ati, 'mfite umugabo,' ati, 'gusa ahahira abana, abana barabakunda,' ati, 'ariko agira amahane, agira iki,' ati, 'ariko rero amahane ndayemera,' ati, 'kuko nanjye buriya ndi umunyamafuti nubwo ubu ndeba gutya.'" Ubwo ni abadamu barimo kuganira. Undi yarangiza ati: "Ngewe nshimira Imana yampaye umugabo mwiza, ntacyo yishe nta n'icyo akijije. Papa kanaka ni intama y'Imana rwose, itahire saa 5 nta kibazo mugirana. Ibintu byose wakora, n'ubu ushatse amafaranga wayafata ukayakura kuri konti yo kugura inzu. Yigeze gufata amafaranga yo kugura inzu nyajyana muri bridal shower, ndayatanga muri bridal shower, twari turyoshye. Ndaza ndamubwira ni nayatanze." Ugira ngo hari n'icyo yavuze? Yarahigimye ariryamira. Bukeye mbona byarangiye. Umva, ni umugabo mwiza, ntacyo yishe nta n'icyo agize gute. Ariko hari umugore wakwifuza umugabo nk'uwo hano? Si mwebwe. Reka ngire ikintu mbabwira. Hari abagabo benshi bafashe umwanzuro wo guceceka, batiteguye gukoresha ibitekerezo byabo, ijwi ryabo n'ubugabo bwabo mu bibazo byo mu rugo, kuko byamaze kubarenga. Kugaragaza urukundo mu mushyikirano ugirana n'abana bawe bizakugirira umumaro. Ntukabahutaze binyuze mu kutabagaragariza impuhwe mu mikino yabo ya cyane, mu byishimo byabo n'agahinda kabo. Ntukemere ko iminkanyari igaragara mu maso hawe cyangwa ngo ijambo ribi risohoke mu kanwa kawe. Imana yandika ayo magambo yose mu gitabo cy'urwibutso. Amagambo tubwira abana: "Uri iki tumva? Ni ukukubona ubu nanjye ngo narabyaye. Uri uwa nyoko, mwese niko mwambereye, so nawe ni uko ameze. Naherekeje abandi bajya kubyara, ariko ubu muzahora munshyushya mu mutwe. Hari umunsi nzapfa mu bwahagirane." Ubu uzapfa ryari? Ngo ayo magambo yose, amagambo tubwira abana, abamarayika bayandika mu gitabo cy'iki? Cy'urwibutso. Ukagenda mu nzira, ukagenda mu ishyamba, watinda muri iki, arimo kubwira inshuti ye kandi yizeye, kikamutera inama yo mu icyaha akavamo. Buri wese akora amahano. Niyo mpamvu mu miryango yacu nta mwiza urimo, umwiza ni wowe. Igihe cyose tugufite tuzagira amahirwe yo gukora ibyiza. Uyu mwanya tugiye kuganira ku ijambo ryawe, turigiriremo umugisha. Tugiye gusoma inyandiko z'ijambo ryawe. Buri muntu wese umwereke ibuye ryo gukandagiraho mu bunyereri no mu isayo y'ibibazo bye. Kandi ku musozo w'iyi gahunda, kuko turaza gusengera ibyifuzo, uzi kutwumva kandi uduhe kwemera kuzamura ijwi ryacu ngo rigere mu bwami bwawe. Ibibazo byacu ni wowe Mana tubizaniye, kandi ibisubizo byacu nta wundi tuzabyishimira, ni wowe tuzabishimira. Ubane natwe muri iyi gahunda mu izina rya Yesu, amen. Muri Bibiliya hari isomo abantu benshi bazi, ariko kurishyira mu bikorwa ryananiye. Iri ni isomo ryagoye imiryango cyane. Abefeso igice cya 5, umurongo wa 22: "Bagore, mugandukire abagabo banyu nk'uko mugandukira Umwami wacu." Kuva dushyingirwa aya magambo twarayabwiwe, kugeza uyu munsi aya magambo yarananiranye. Kugira ngo Bibiliya izamere nk'amakuru y'ahandi, Satani icyo buri wese asabwa nicyo Satani amwima gutanga. Urugo, umugore niwe utangiye, asabwa kugira gute? Kuganduka. Satani agomba gukora ibishoboka byose ngo umugore ataganduka, kuko umugabo ari we mutwe w'umugore we, nk'uko Kirisita ari umutwe w'itorero, ari ryo mubiri we, ni nawe mukiza waryo. Ariko nk'uko itorero rigandukira Kirisito, aba ariko abagore bagandukira abagabo babo muri byose. Itorero rigandukira Kirisito buri mwanya. Kirisito niwe tuvuga mu isengesho, niwe tuvuga mu kudutunga no mu kuduha gukiranuka. Kirisito niwe tuba tuvuga. Ako kantu, kuko itorero rigomba guhora mu mutwe waryo hazengurukamo Kirisito, ni nako mu bitekerezo by'umugore hagombaga guhora hazengurukamo iki? Umugabo we. Murongo wa 25: "Bagabo, mukunde abagore banyu nk'uko Kirisito yakunze itorero, akagira gute? Akaryitangira." Abagabo ntibahamagarirwa gukunda rero gusa, bagomba gukunda bakanitanga. Kuko reka nguhe urugero: ubu umugabo akubwiye ngo aragukunda, ntagushakire umwenda, wakwirirwa urira mu rugo ngo abana babuze icyo barya, nawe ukabona arimo ararira ngo yagukunze, ngo ataguta ngo urira, uwo mugabo waba ko ari muzima mu mutwe? Simwe mbazara. Umugabo, urukundo rugomba kugerekaho kwitanga, kugeza ubwo umugore azicara akavuga atumva uyu mugabo twabanye dukundana, nubwo turi mu buzima bworoheje, ariko kugeza ubu ntacyo mushinja, yaritanze bishoboka birenze n'ibyo nagiraga gute, nari nkeneye. Ikibazo ni kimwe: umugabo yigeze yitanga ku buryo ageza ku rugero umugore we avuga ati rwose waritanze, ntacyo utakoze? Hano Bibiliya yarakomeje iravuga ngo aryishyire rifite ubwiza, ngo aryeze nk'uko Kirisito yakunze itorero akaryitangira, ngo aryeze maze amaze kuryogesha amazi n'ijambo rye, ngo aryishyire rifite ubwiza, ridafite ikizinga cyangwa umunkanyari cyangwa ikindi kintu cyose gisa gutyo, ahubwo ngo ribe iryera ridafite inenge. Uko niko abagabo bakwiriye gukunda abagore babo nk'imibiri yabo. Ukunda umugore we aba agize gute? Aba yikunda. Kuko ari nta muntu wakwanga umubiri we, ahubwo yawugaburira akawukuyakuya, nk'uko Kirisito abigirira iki? Itorero. Kugabura no gukuyakuya. Mbabajwe no kubabwira ko abagabo b'iki gihe niyo twagabuye, gukuyakuya ntabwo tubibonera umwanya. Kubera iki? Iyo wagabuye uricara ukavuga uti: "Ararya yicaye, ubundi avunwa n'iki?" Ariko ibiryo bigomba kurenzwaho kugira gute? Gukuyakuya. Harimo n'abagerageza pe, umugabo akazana ibiryo, mu mwanya wo gukuyakuya akabisimbuza inyuro. Wiboneye umupagasi. Nzaza mbyuka ngende mpagasi, urya wirenza amafiriti, wicaye hano ureba amafilimi, ariko nk'ubu mpfuye wabahuta. Ibaze nawe ngo ni umugabo w'urugo. Iri somo riratangaje. Nicyo gituma umuntu azasiga ise nande na nyina, akabana n'umugore we akaramata, bombi bakaba umubiri umwe. Umuntu azasiga se na nyina azabane n'umugore we. Abantu benshi bakunze kuvuga ko umugabo ariwe ugomba gusiga se na nyina, ariko niba mubireba neza, biba ikibazo cyane iyo nyoko ashaka kukugira nka télécommande, akontorora uko agize gute, uko ashaka. Ariko nagira ngo mbabwire, ntuzashimishwe n'uko umuntu yasize se na nyina, atakibahamagara, atakijya mu minsi mikuru yabo, niyo baje kumureba ahurira nabo muri gare akabaha amafaranga bakagenda. Uwo mugabo ntuzamwishimire kuko yasize se na nyina akabata nabi, niko nawe azagutana abana. Ako kantu murakumvise? Murakumvise? Rero umugore uzi ubwenge, mu gihe umugabo wawe yasize se na nyina, wowe ukoresha imbaraga zose zizaza zituma umufasha kwita kuri se nande, se na nyina. Muri uyu mugoroba hari ikintu gikomeye nagira ngo tujyane. Nasomye Ibihamya by'Itorero, volume ya 3, page 563. Ni iki gitabo, iki ngiki mfite. Nasomye guturuka kuri page ya 563, "Urukundo n'impuhwe imuhira", niko icyigisho cyitwa, "Urukundo n'impuhwe imuhira". Nahasomye amagambo yanteye kwibaza, ari nayo nazamukiyeho mpa iki cyigisho umutwe ubaza ngo: "Hagati y'umugabo n'umugore, ninde usonzeye urukundo n'impuhwe?" Hagati y'umugabo n'umugore, ninde usonzeye urukundo n'impuhwe? Munsubize. Nimunsubize, mushyire urutoki hejuru mumfashe. Yego muyobozi. Dukurikije ibyo dusoma mu Efesi igice cya 5, umugore ni we usonzeye urukundo no kugirirwa imbabazi. Yego, murakoze cyane. Uyu mugabo kumera amashyi rwose, ni umuhanga. Impamvu umugore ari we usonzeye urukundo n'impuhwe ni uko umugore iyo ubimuhaye ni nka dépôt uba ubibitse ngo azabikoremo ajye aho abana bawe arimo kubyara. Kandi murakumvise? Ni ukuvuga ngo umugore wawe naramuka abyaye, akabyara atabonye urukundo n'impuhwe, uzaza ubona ko n'abana ubyara basonzeye urukundo n'iki? N'impuhwe. Muri iki gitabo ndimo kubabwira, banditsemo uburyo abagabo bagoye. Abagabo muri aha, nababwiye ngo ngiye kubakorera incamake iri muri ibi bitabo, n'abagore muri aha ngiye kubakorera incamake iri muri ibi bitabo. Nitumara gukora iyo ncamake, icyo turakora ni kimwe: turaza gufata umwanya wo gusenga. Buri muntu wese araba afite umunzani we. Icya mbere, muri iki gitabo baranditse ngo abagabo ni abanyabugugu mu kwigaragariza umuntu. Kugira ngo umugabo yirekure, umumenye wese, umenye ikimubabaje, umenye ikimushimisha, umenye uko aramutse, umenye ikitagenda neza, biragoye. Muri iki gitabo baranditse ngo ni abanyabugugu mu kwigaragariza umuntu. Mu magambo make, mu kwigaragariza umuntu. Bagerageza gufunga amarangamutima yabo, barayafunga. Icyo ni icya mbere. Hahandi ujya kubona ukabona umugabo ngo agiye kuzana umugore wa kabiri, agushinja umwanda ntiyigeze anabikubwira. None se papa kana ko byakubangamiye, ubu kwicara ukabimbwira byari kumara icyo? Ati: "Hoya, bambwiye ko abagore umuntu iyo ababwiye nabi muhita biba bibi. Kubw'ibyo rero naricaye ndavuga ngo iki kintu nzagikemura gutya." Icya kabiri, muri iki gitabo bagaragaje abagabo bafite icyubahiro gipfuye n'ubwibone. Impamvu muze kuza kumbwira uyu muntu niba yifitemo ubushobozi bwo kuza gutanga urukundo n'impuhwe. Umuntu afite icyubahiro, kandi icyo cyubahiro kirapfuye kandi kivanze n'iki? Ubwibone. Ni ukuvuga ngo ni umutware nk'uko Imana yabigize, ariko kuba umutware yarabirenze, yumva ko abandi bantu bose nta muntu ufite ijambo, nta ufite umwanzuro, nta muntu ufite mu mutwe, nta muntu utekereza, nta n'undi muntu wareba kure. Iyo rero umuntu yubatse icyubahiro nk'icyo mu rugo, yazaza atambuka umugore agatinya, yatambuka abana bakagwirirana, umugore nawe akavuga ati: "Papa kanaka noneho ko aje acecetse, ubu turarara hehe?" Nibyo koko, ku bagabo b'abapagani kwirakaza, kwigira umuntu w'umurakare bibafasha abagore, ariko umugore iyo akumenyereye uhinduka imbwa. Hari abagabo basiga bataha akirakaza ku kazi, yasekaga wamuhamagaye wumva aganira n'abagore babana muri za biro: "Umva, ndimo ndavugana na madamu," wumva yasetse. Yajya gutaha, kwegura ikoti ryari ku ntebe y'akazi, iryo kote akaryegurana n'umushiha n'uburakari, akagera mu rugo yabishye. Ako kantu rero, abenshi, abagabo benshi iyo bakoze amafuti barirakaza kugira ngo abagore batabona aho bahera, ariko ako kantu ko kwirakaza ni kabi. Icyo ni icyubahiro gipfuye. Ugomba kuba ufite icyubahiro gituma uwashaka kukugira inama yabona aho agize gute, aho ahera. Hano baranditse ngo abagabo, irindi kosa rya gatatu, biragoye kwigaragaza mu magambo n'ibikorwa. Ku bagabo biragoye. Umugabo yigaragaze ku bikorwa byiza, bya bikorwa byiza abigerekeho n'amagambo meza, biragoye. Kugira ngo ibi bintu bidakunda, hari abagabo bamwe Satani yahaye amagambo abima ibikorwa, hari n'abo Satani yahaye ibikorwa abima iki? Amagambo. Ukabona umuntu aguze ikimodoka cyiza, akizaniye umugore, amutembereje umugore, yarangiza akamubwira ati ariko ubwo kandi bari kumwe, kumva umudamu aravuze: "Nyamara narakubuze," kandi ubwo mwirirwanye. Kubera iki? Hari abantu batanga ibikorwa, umugabo akubaka amazu, ibintu byose, ariko azambwira uti: "Papa, wazampaye akanya tukavugana." "Oya, mba ndi mu bintu byinshi." Ikintu cya mbere ni amafaranga. Aho ifaranga rikubise hagera gute? Haroroha. Ariko mbabazi, ifaranga rikubita umutima w'umugore hakoroha? Simwe mbazara, simwe mbaza. Mama, haguruka nkwibarize. Yego, haguruka. Umuntu aramutse aguhemukiye, ni ayahe mafaranga, uranyumva neza, ni amafaranga angahe umuntu yaguha yagusuzuguye ku buryo yayakubita ku mutima wawe ukoroha, ukumva urahambutse? Iyicarire, nicyo nashakaga. Ntayo. Mwabagabo mwe, nta mafaranga wacyura, nta sheke wasinya, nta gikorwa kidasanzwe wakwereka umugore cyavunja kuba waranze kumutega amatwi, nta kibaho. Abagabo rero ni ibintu bigoye kugira ngo azaguhe amagambo, aguhe amagambo meza ayagerekeho ibikorwa. Hari n'abagabo bagira amagambo, ukumva rwose afite amagambo y'urukundo, ariko ukazategereza kuyashyira mu bikorwa ugaheba. Iki ni ikibazo cya gatatu. Hari abagabo benshi batazi na gato uburyo umutima w'umugore uba usonzeye kubwirwa amagambo meza yo gushimwa kandi y'urukundo. Aya magambo yanditse mu Bihamya by'Itorero, paje 563, volume ya 3. Ikintu cya kane gikomeye, umugabo iyo yimye umugore we urukundo n'impuhwe. Ibyo bintu bibiri iyo bibuze ku mugore, atangira kurwara indwara zidasobanutse. Muri iki gitabo bananditse ko abagabo benshi bashyingura abo bakundanaga b'abagore babo, bakabashyingura bivovota ubushake bivovotera ubushake bw'Imana, kandi ari bo ntandaro y'urupfu rw'abagore babo rw'imburagihe. Bivuze ngo iki rero? Aba bagore barimo kurwara imitwe idakira, aba bagore barimo kurwara za rubagimpande, barimo kurwara amadiyabete n'ibiki, kenshi na kenshi kubera impuhwe z'abagore, yikorera stress z'iwabo, yarangiza akikorera na stress z'abo yabyaye, hakagerekaho na stress z'umugabo, yarangiza agatangira kumungwa gake gake. Niyo mpamvu abagabo benshi ngo ku munsi wo gupfusha abagore babo baba barimo kugaragaza ko bababaye, bivovoteye igisubizo cy'Imana, ariko hari igihe Imana ibona uwo mubyeyi agomba kwiruhukira akagenda. Ariko ku munsi umudamu ari mu isanduku, abagabo bavuga amagambo meza we. N'impamo uyu mugabo, uyu mugore niwe warungize, buriya mundeba n'amakoti niwe wayaguraga, imyenda y'imbere ubu se nzongera kumenya aho iri? Singiye kubabeshya, konte niwe wazibagaho, niwe wasanishaga amazu. Abantu bagatangira bakamuha mushwari, akipfuna. Ubu koko nzamukura he? Kandi yari amaze amezi 2 arimo kuvuga ngo umugore we yirirwa arya yicaye, ntacyo agize gute, ntacyo amaze. Ubu tuzaza twemera ko abagore bafite icyo bamaze bari mu isanduku? Babana b'ibirara bananiye nyina, bamuteza umutekano muke kugeza ubwo nyina yishwe n'agahinda. Baba bari aho barimo kuvuga bati: "Mama twamubaye hafi mu burwayi, twagize gute." Hakavamo umwana umwe akaza ati: "Bakuru banjye babeshye, mama apfuye kubera twebwe na papa twamufashe nabi, nta muntu wigeze amwitaho, no mu burwayi yaduhamagaraga ku matelefone." Agahita ahamagara akana k'agakozi: "Turagushimiye, wabaye aho papa natwe tutari turi, ni wowe wahabaye." Kugeza ubwo umuntu iminota ye ya nyuma abura n'umuntu araga ijambo rizima. Abagabo, iki kintu mugomba kukimenya. Nubona umugore wawe arwara, ujye ubanza upfukame wibaze ngo: "Nta ruhare ngize gute mbifitemo?" Muri iki gitabo bandikiye umugabo witwa L, izina rye bararihishe kugira ngo ritamenyekana. Yashatse umugore ufite kamere ikorwaho vuba, umudamu ufite amarangamutima, kamere yo gushaka uwo yishingikirizaho. Hari abadamu ashobora no kwiga amashuri menshi, akaba azi no gukora, ariko yazaza ajya gufata umwanzuro wose, yajya gutekereza ikintu, akabwira umugabo ati: "Papa kana ndagushaka." Njyewe nzi umudamu w'umuhanga, umugabo we yakoraga akazi koroheje rwose k'ibintu byo gukanika amagare, umudamu we yacuruzaga inyanya. Aza kwicara abika amafaranga, abika amafaranga, akazabwira umugabo, akamubwira ati: "Ariko umunsi umwe nshaka ko tuzaganira." Umugabo ati: "Tuganira ibiki? Mba ndi muri stress, ndimo kujya kurwana n'ibiki byose." Umunsi umwe aramubwira ati: "Rero wanyimye umwanya, saa 6 uze kunyitaba." Umugabo aza kumwitaba nabwo atabishaka, ibintu byo kwica gahunda ni iki. Muzi ikintu umugore yari agiye gukora? Yari ajyanye umugabo ngo ahitemo niba inzu umugore yari agiye kugura ari bugire gute, ari buyigure. Umugabo aramubwira ati: "Se amafaranga arava ate?" "Amafaranga ndayafite." Ati: "Rero nakubwiye ngo ndagushaka, wowe watekerezaga ko ari imiserero y'abana, watekerezaga ko ari ibindi, ariko rwose mba ngukeneye. Nk'ubu ibintu nabitekereje imyaka nk'ibiri, ariko wanyimye iki? Wanyimye umwanya." Hari igihe rero ugira umugore mwiza ufite amarangamutima meza, ku buryo n'umwanzuro ashaka gufata yumva yawufata ariko akwishingikirijeho nk'umugabo, atari ukuri ikintu kidasanzwe, ahubwo ari ukugira ngo yumve umutima we ugize gute, utuje. Hari ibintu ndimo kwiga muri ino minsi nanjye ubwanjye bikantangaza. Uyu mugabo. Yari afite umugore ushaka kumwishingikirizaho, kandi umugore ukeneye gukundwakazwa. Ariko ikintu gitangaje, Elena White yahaye inama uyu mugabo kugira ngo urugo rwe rudasenyuka. Yaramubwiye ngo: "Ha umugore wawe ijambo ryuje ineza, uha umugore wawe ijambo ryo gushima, ndetse umugore wawe umuhe ijambo ryo gutera umwete, ariko kuje urukundo." Gutera umwete kuje urukundo ni ukuhe? Ni ukuba umuntu arimo gukora utuntu gake gake, cyangwa ushaka ko azamuka mu ntera z'imitekerereze n'imikorere, ariko ukabimubwira mu buryo bwiza. Reka ngire ikintu mbabwira. Hari ukuntu umudamu ajya gukora akazi, umugabo akamuzanira amafaranga, ati: "Ngaya, gerageza ushake utuntu ukoraho kuzaza wirirwa wicaye." Umugabo yarangiza agahita agerekaho ijambo: "We," ngo, "werega," ngo, "ndakuzi," ngo, "wagira ngo nakwibyare," ngo, "we," ngo, "we," ngo, "ugira icyo ukora," ngo, "ubu ngubu," ngo, "n'ejo uzambwira ngo yashize." Nibwo akiyaguhereza, atangiye kukuvuma yuko n'ejo azaba yagize gute. Mu by'ukuri ibi ngibi nibyo bita gutera umwete. Arimo aragutera umwete ngo arashaka kugutoza gukora, ariko izo nyuro arimo kugerekaho ntabwo ari iki? Ntabwo ari nziza. Uyu mugabo iyi nama yagiriwe, baranamubwiye bati: "Ibyo bintu bitatu nubikorera umugore wawe uzabibona bikugarukira." Ibi bintu bitatu iyo ubibitse mu mugore biragaruka. Umugore iyo umubwiye neza nawe arabikugarurira. Kubera iki? Umugore ni indorerwamo. Uranyumva neza? Niba ushaka kumenya ko wishimye, shimisha umugore, uzagaruka mu maso ye ubone ugize gute? Urishimye. Ariko biragoye. Nahoze mbisoma muri iki gitabo cy'urugo rwa gikristo, nasomyemo amagambo y'umugabo mubi. Munege amatwi mwumve umugabo mubi w'umukirisitu. Page 208 haranditswe ngo: "Kuba umugabo mu rugo ntibigaragazwa n'uko umugabo ahora atsimbaraye ku mwanya afite muri we nk'umutwe w'umuryango. Kumwumva avuga amasomo yo mu byanditswe agamije gushyigikira ubutegetsi bwe ntibimwongerera icyubahiro." Umugabo mubi w'umukristo ni uwuhe? Ni umugabo utihana, uyoboresha urutoto, umugabo uvuga nabi, ariko yabona wanze kumwumva neza ukabona ashatse kuzana utuntu twa Bibiliya: "Muzane indirimbo turirimbe." Mukaba muratangiye, yamara kuririmba agahita azana isomo rya Bibiliya, urumva, kugira ngo atsindagire imyumvire ye mu bantu babana. Uyu mugabo ni mubi. Igihe cyose uzafata ijambo ry'Imana na gahunda zo gusenga ugashaka kubigira iturufu yo kugira ngo ibyazambye, ushake uburyo ubona ijambo mu rugo kuko ntaryo wari ufite kubera imico yawe, umugore nawe aziga système yo guhima. Ujya gusenga akubwira ati: "Uyu munsi sinjyana nawe," yisigarira aryamye. Mu magambo make, ni abapagani babiri bashobokanye bazi guhimana. Nubona umugabo yagukoreye ibintu bibi, ukabona arashaka gukubitisha ibintu byo gusenga cyane, noneho nawe warangiza ukamuhimisha kutajya gusenga, uzamenye ngo mwembi murarangiye. Abana muzabajyane mubatange muri jiya, mubatange no mu cyiciro cy'abana, muvuge muti: "Itorero muzaramura abatwe, twararangiye." Ni ikosa rikomeye gufata gahunda zo gusenga tukazirenza ku mushiha n'umunabi w'ibintu bitumvikanye. Hano iki gitabo kiratangaje cyane. Gusaba umugore we, ari we nyina w'abana be, gukurikiza imigambi ye nk'aho itabamo kwibeshya sibyo bizatuma arushaho kuba umugabo nyamugabo. Abagabo rero dukeneye kumenya iki kintu. Muri uyu mugoroba ndagira ngo no kuza gutinda ku mugabo, duhite tunyarukira no ku mugore kugira ngo tuze kubona umwanya nyawo wo gusenga. Ntukibwire ko kugaragariza umugore wawe urukundo n'impuhwe bizagaragaza ubunyantege nke. Iyi si, munege amatwi amagambo nasomye. Amagambo nasomye aravuga ngo: "Iyi si tuyinyuramo rimwe gusa, ntitujya duhabwa amahirwe yo gusubira inyuma ngo dukosore amakosa twagize gute? Twakoze." Bivuze ngo iki? Mu rugo uri umutware, uhaca igihe kimwe gusa. Numara gupfa, ntuzaba ufite amahirwe yo kugarura inenge washyize mu mugore wawe no mu bana bawe ngo uzagire gute? Uzazihanagure. Aya magambo kuki Ellen White yayandikiye abagabo? Icyo nagira ngo mbabwire gikomeye ni ukubera ko umugabo aramutse adakijijwe, kubona Imana mu rugo biragoye. Ubu uyu munsi wa none, ubundi iki kibazo ni nacyo kibazo nyamukuru kigize gute gihari. Reka ngire ikintu mbabwira: mu gihe cyose Kristo atari mu rugo, hazavuka ikibazo gikomeye. Reka mbahe urugero. Abacamanza igice cya 19, Abacamanza igice cya 19, tujyane. Abacamanza igice cya 19, ibyabaye ku Mulewi n'umugore we. Muri iyo minsi nta mwami Abisirayeli bari bafite. Nuko hariho Umulewi wasuhukiye mu gihugu cyo hirya y'imisozi miremire ya Efurayimu, ashaka umugore i Betelehemu y'i Buyuda. Bukeye umugore we agira gute? Umugore we aramuhararuka, akajya asambana, arahukana, ajya kwa se. Ndagira ngo mbabaze, uruhare uyu mugabo yagize ni uruhe? Ni ugushaka umuntu atamurambagije. Uyu mugabo rero yabaye imfura, kuko yari abizi yuko uyu mugore aho yamukuye ni uko nyine ateye. Yaravuze ati: "Umva rero, ibintu byo gusenya reka mbireke." Uyu mugore nubwo yasambanye n'abandi bagabo, yarangiza akaba yaramwamarurutswe, njyewe nk'umugabo namushatse mbizi. Uyu mugore ntabwo ari uwo mu muryango wacu. Yaragiye ajya kumucyura, agezeyo kwa sebukwe baramutinza n'iki, byaje kurangira wa mugore bagarutse bubiriyeho, bajya gucumbika ahantu, haza abantu b'abagira nabi, bafata wa mugore baramusambanya, umugore arapfa. Filimi birizinze. Umugabo ubwo nyuma yaho niba yarashatse undi mugore ntabwo tubizi, ariko reka ngire ikintu mbabwira: mu gihe cyose urukundo rudahari, hari agahararo, abantu bazahararukwana. Uyu mugore ikibazo yagize, yahaze umugabo we. Ubu rero ni ubupagani burimo kwinjira mu bagore, aho umugore akurikije amagambo abwirwa n'abandi bagore, akurikije amafilime yirirwa areba, akurikije ibinyamakuru n'amaradiyo, akurikije amagambo y'ubu. Aba ni abadayimoni rero, aba ni abadayimoni barimo kwinjira mu ngo zacu. Ibi bintu kuba umuntu, ejo bundi umugabo umwe baramaje bati: "Ese kubera icyo waciye umugore wawe inyuma?" Ngo: "Barandoze," ngo "nsigaye numva ngo ntatekereza neza." Adatekereza neza ko amenya kwiba amafaranga kuri konti akayashyira indaya? Simwe mbaza, umuntu ukura amafaranga kuri konti yarangiza akayashyira indaya, wazaza umubaza uti: "Amafaranga yagiye he?" Ati: "Hari ibintu yagiyemo, ariko nzakubwira tubonye umwanya." Umuntu ufite ubucakura bungana gutyo, ubwo ntagitekereza. Icyo nshaka kubabwira ngiki: mwa bagore mwe, mwa bagabo mwe, nudasaba Imana ngo ushyire urukundo hagati yawe n'umugabo mwashakanye, ukahashyira agahararo kuko yaguze inzu, yaguze imodoka, agahararo kazashira. Dukeneye kuba dufite imigozi ituzirikanyije, imigozi y'izahabu idapfa gutwikwa n'umuriro w'ibibazo, umuriro w'ubukene, imiriro y'ibigeragezo, umuriro w'amagambo. Ariko inshuti zanjye, uyu mugabo bamurekeye ahangaha, amateka ye agarukira ahangaha. Bibiliya igaragaza yuko uyu mugabo yagiye gucyura umugore, sebukwe aranamwishimira, ariko umugore ntiyarashobotse. Ariko twebwe. Twebwe haracyari ibyiringiro, dufite Imana, dufite ijambo ry'Imana, dufite gahunda zibera mu nzu y'Imana. Ibyo bintu ni ibintu bifite ububasha bwo gukura umuntu mu burakari. Muri iki gitabo batanze inama ku mugore witwa Jane. Uyu mugore bamugiriye inama, baramubwira bati: "Rero gerageza gucya, ugerageza kubana n'abantu ariko ntuzi kubana n'abana." Ubwo twimutse mu kibazo tugeze mu kindi. Ucyaha abana nabi mu tubazo tw'ubusabusa. Uyu ni umuco ukomeye urimo kuboneka mu bagabo, ukaboneka mu bagore, kubera stress dufite n'ibibazo biturenze turimo gucamo n'ibintu bidusaba ubushobozi tudafite. Umuntu wese usigaye umubaza akantu akakuka inabi. Noneho iyi nabi rero dufite twamaze no kuyizana ku bana bacu. Umwana aricara agakora akantu gato, umuriro ukabura, mugacana buji. Mwamara gucana buji, wajya kubona ukabona umwana aje kuri buji, ngo ubwo ngo agiye gufata urumuri, agahita agira gutya, buji igahita igira gute? Igahita izima. Wajya kumva ukumva umubyeyi aratangira ati: "Tu," ati: "Dore ko bimeze," ati: "Mwese mumeze nka so, ni ukubabona mugenda." Warangiza uti: "Ibi byana, ariko ubundi wowe nagutoraguye hehe?" Iyo utangiye kubaza rero abana aho baba batoraguye, utangiye kubwira abana yuko bimeze nka se nta muzima urimo, uba wamaze kwinjirwa n'umwuka mubi. Igitabo cya kabiri cya Samweli, aya ni igitabo cya mbere, igitabo cya mbere cya Samweli. Tujyane muri Bibiliya murebe. Mwese murabizi, Sawuli atangiye kwadukwaho n'imyuka mibi. Imyuka mibi yatumye Sawuli apanga yuko Dawidi azashyingirwa umukobwa wa Sawuli kugira ngo Dawidi yicwe. Reka mbabwire, urwango iyo rwaje ushobora no gushyingira umwana, urwango rukabigufashamo. Igice cya 20, umurongo wa 30. Sawuli yari arimo kubaza Yonatani uko Yonatani yitwara. Yonatani yakomeje kugirira neza Dawidi ku buryo Sawuli yarakaye. Aho kugira ngo Sawuli abwire umwana ati: "Rero mwana wanjye, uriya muntu mugendana ndamwanga, simushaka." Mutege amatwi ku murongo wa 30 ibintu Sawuli yavuze. Noneho ndaza gusaba umudamu ahaguruke ambwirire isomo uko aryumva. Maze Sawuli ararakara, arakarira Yonatani, aramubwira ati: "Wa mwana w'umugore w'ikitumva w'umugome we, mbese nyobewe ko watoranije mwene Yesayi kwikoza isoni no gukoza isoni ubwambure bwa nyoko?" Hano harimo harabwirwa nde? Abamama, ubu ninde urimo kubwirwa? Aya magambo Sawuli arimo kuvuga ni umwana we arimo gutuka. Arimo aratuka umwana yifashishije nyina. Iki ni igiki? Abamama, mumbwire uko mubyumva. Iri somo ni ibiki birimo? Ni ibiki mwumvisemo? Hagira umumama uhaguruka dufashe. Iri somo ryumvishemo iki? Si mwe mbaza. Abantu bari bazi ko abagore aribo bavuga nabi gusa. Uyu ni umugabo urimo kugira gute? Urimo kuvuga. Yego ma, uvuge cyane cyangwa baguhe akamikorofone. Yego. Murakoze. Njye numvise Sawuli yaratukaga nyina wa Yonatani. Wari ikigoryi nka nyina. Yatukaga umugore we abinyujije mu mwana we. Yego, murakoze cyane. Mumumbere amashyi uriya mumama. Ariko nimuyatange, none siko byabananiye. Ibintu bibiri: gutuka umugore kugeza ubwo uzana n'ubwambure bwe urimo kuvugana n'umwana, ni ikimenyetso kiba cyerekana ko abadayimoni bamaze kugira gute? Bamaze kukuzura. Mwa bagabo mwe rero, nubona urimo kuvuga amagambo apfuye imbere y'umwana. Wa mugore we, nubona urimo gukwatura amagambo apfuye imbere y'umwana, ndetse bikaba ngombwa ko ucengezamo stress ufitanye n'uwo mwashakanye, uzamenye ko abadayimoni bageze gute? Bakuzuye. Uyu mugore baranamubwiye bati: "Kubura ijambo ryo gushima abana ni indwara urwaye." Hari ababyeyi batajya babona umwanya wo gushima abana. Kwitoza kugaragariza impuhwe abandi bana nabo urera, yabigiriwemo inama. Kwita ku bana be byaranze, noneho agera no ku rwego rwo kutita no ku bana bandi babiwe atarabe. Ubundi ejo bundi hari ahantu twari turi, umuntu umwe arangije aravuga ngo kugira ngo umenye ko umugore ari umukirisitu, ngo uzamuzanire umwana wabyaye hanze. Ariko naramubwiye nti: "Se ubundi wowe ni ikihe cyerekana ko uri umukirisitu? Wowe kuki uba warabyaye umwana hanze?" Umudamu aramutse yanze kumwakira, ngo yarambwiye atumva umugore wafata umwana wabyaye hanze akamwakira, ukabona amufashe nkabi, biba ari ikimenyetso ko azajya mu ijuru. Ariko ubwo n'umugore nawe aba yicara akavuga ati kubana n'umugabo mukazajya mu ijuru, ukavumbura ko nta mwana yabyaye hehe? Hanze, uwo mugabo aba ari umukirisitu. Abo bantu si bamwe. Icyo rero ngewe nashakaga kubabwira hano ni ikintu gikomeye: uko dufata abana bacu dukwiye kubyitondera. Page 569, ibihamya. Kugaragaza urukundo mu mushyikirano ugirana n'abana bawe bizakugirira umumaro. Ntukabahutaze binyuze mu kutabagaragariza impuhwe mu mikino yabo ya cyane, mu byishimo byabo n'agahinda kabo. Ntukemere ko iminkanyari igaragara mu maso hawe cyangwa ngo ijambo ribi risohoke mu kanwa kawe. Imana yandika ayo magambo yose mu gitabo cy'urwibutso. Amagambo tubwira abana: "Uri ikitumva, ni ukukubona ubu nanjye ngo narabyaye, uri uwa nyoko, mwese niko mwambereye, so nawe ni uko ameze, naherekeje abandi bajya kubyara, ariko ubu muzahora munshyushya mu mutwe, hari umunsi nzapfa mu bwahagirane." Ubu uzapfa ryari? Ngo ayo magambo yose, amagambo tubwira abana, abamarayika bayandika mu gitabo cy'iki? Cy'urwibutso. Turi bwihane, ntituri bwihane? Turi bwihane, ntituri bwihane? Ubu uyu mugoroba dufite n'umwanya wo gusaba Imana ngo ihanagure amateka twanditse mu gitabo. Hano haranditswe ngo amagambo ashaririye abyutsa uburakari kandi agakomeretsa imitima y'abana, kandi rimwe na rimwe ibyo bikomere ntabwo bikira mu buryo bworoshye. Abana bazirikana akarengane gato kose bagiriwe, kandi bamwe muri bo bacika intege bitewe n'icyo gikorwa, maze ntibazumvire ijwi riranguruye kandi ririmo n'uburakari ribategeka kugira icyo bakora. Biba bizagera igihe ukavugisha n'amahane menshi, ukabona umwana ntiyikanga, ndetse ntibite no gukangishwa ko barahanwa. Akenshi kwigomeka gushinga imizi mu mitima y'abana binyuze mu burere bubi bahabwa n'ababyeyi, mu gihe iyo nzira nziza iza kuba yarakurikijwe, abana baba baratojwe imico myiza. Umubyeyi w'umugore utazi kwitegeka neza ntabwo aba akwiriye kurera abana. Umubyeyi w'umugore utazi kwitegeka neza ntabwo aba akwiriye kubana n'iki? N'abana. Kubera iki? Imana ishobora kuguha abana, warangiza ukabicisha amagambo yawe, kugeza ubwo umubyeyi abwira umwana ngo urutwa n'uwapfuye. Ubwo aba asaba Imana iki? Satani yiteguye kwenyegeza agahinda k'abagabo n'agahinda k'abagore kugira ngo baturireho abana babo ibintu bibi. Reka tujye ku ngingo yacu yerekera ku musozo. Umuvandimwe witwa M ni umugabo wagize ibyago ashaka umugore mubi. Elena White yandika, yanditse yuko uyu mugabo yahinduwe n'imico y'umugore we. Umugore we yari mubi, ahindurwa n'imico ye. Hari igihe ugira umugore, indangagaciro zose wari ufite akazikumaramo, ugasigara uri umugabo w'igipampara utagira ubwuzu, umugabo utagira impuhwe ngo ube wafasha abantu, umugabo utagira ijambo. Umugore akakubwira ati: "Ahantu nicaye jya uceceka," kugeza ubwo no mu rusengero bajya kuguha inyunganizi ukabanza kureba uruhande umugore agira gute yicaramo. Mu minsi yashize hari ahantu nari nyoboye igitaramo, umugabo yazanye n'umugore we. Umugore aratangira arahaguruka, umugore rwose wari ufite ibikabyo byinshi cyane, aratangira abwira abantu ati: "Haleluya!" Abantu bati: "Amena." Arangije ati: "Nanjye ndaje, njye n'umufasha wanjye." Kandi koko narebye umugabo nsanga yabaye umufasha. Buriya hari ukuntu umugabo umureba ukabona byararangiye neza. "Ndi kumwe n'umufasha wanjye, tuje kubatera inkunga, nabemereye." Nicaye ndatekereza, ndavuga nti: "Reka aba bantu mbemerere 200,000, nzayabaha. Rero ntabwo nzi niba umufasha wanjye afite icyo agira gute, icyo avuga." Wajya kumva ukumva umugabo nawe ntacyo ndenzaho. Ubwo byararangiye, ntibyarangiye. Ariko reka ngire ikintu mbabaza mwa badamu, tujye tuvugisha ukuri. Niba waragize amahirwe ukaba urimo kubona udufaranga, umugabo akaba yaracuruzaga agenda akena, wowe akazi wakoraga wenda wacuruzaga imbuto zirimo ziragenda zikenerwa, ndetse ugeze ku rwego uzaza uzijyana no mu ngo z'abazungu, urumva muri iyo minsi ni wowe ufite imbaraga, ndetse ushobora no kuba umugabo yarubatse akazu, iruhande rwayo ukubaka etaje. Ariko byibuze jya ugirira umugabo, byibuze umuhumurize, wenda jya umuhabya mu cyumba, ariko muri salo abantu basanga afite ijambo. Umuhabye mu cyumba umukange, ariko muri salo byibuze umugabo ajya kumva yumva akajambo karavuze ngo: "Papa kana, tubigenze gute?" Ako kantu rwose, ku buryo umugabo arenze akaguru ku kandi afite telekomande, akavuga ati: "Ndarya ubugari," byibuze bivuye nawe. Ubundi ugasanga mumugaburire ibyo arya byose, n'ubundi ntiyirirwa ahangaha, hariho aba yagiye. Buriya kuba umugabo ukagira umugore w'ingare, warangiza ukagira ibyago ugakena, ni nka kwa kundi abantu muzi Kigali, ni nka kwa kundi ruhurura zose zo mu makaritsiye zihurira mu mugezi wa Nyabugogo, uba uhuriweho n'ibibazo byose. Buriya rero kimwe mu bintu ntinya, ntinya umugore wabanye n'umugabo akennye, bamara kubona amafaranga umugore agakomera, agakomeza kubaha umugabo we. Uwo mudamu aba ari umugore udasanzwe. Ariko uyu munsi wa none abadamu ni ikihe kibazo mwagize? Hari ibintu by'ibishinge babateye byatumye mugira confidence nyinshi, kugeza ubwo umugabo abwirwa ngo: "Abana banjye ntukabakore." Ukajya kubona ukabona umugabo araje, umwana akoze ikosa, yajya kumukubita urushyi rukagarukira, ati: "Nyoko niwe ubaneza." Reka mbabwire mwa bagore mwe, hari sisiteme murimo kubaka, igihe kizagera muzizirikaho abana banyu. Nibirangira umwana akunanire, umugarure ku mugabo, umugabo nawe yarananiwe kera, umwana bacange mwembi. Nababwiye ngo uyu mugoroba ni umugoroba uteye ubwoba. Muri uru rugo umugabo yahinduye umugore we, umugore yahinduye umugabo, umugore yamwanduje imico y'ubugugu, intekerezo ze zisa n'izuzuyemo njyewe n'ibyanjye. Umugore yageze aho yari afite umutima w'ubugugu, arangije awanduza umugabo. Ubu hari abantu babana n'abagabo, hari abagabo babana n'abagore, ku buryo na mushiki wawe kumugurira amata urabanza ukareba epfo nk'uwambuka umuhanda, ukareba epfo na ruguru, warangiza utinjira hariya ndaje, atubonye yagira gute, yaduhita. Ugiye kugurira mushiki wawe amata, umugore yarakubwiye ati: "Tuzaza tuvunika amafaranga." Iyo wahuye na bene wanyu namenye ko ariyo baba baje gushaka. Kugeza ubwo umuntu nyina arwara, ukumva umugore arimo arakubwira ngo: "Ariko ubu ngubu baba bakubwira ngo uvuze mama wawe kanaka ko ari mu Bubirigi, ubu arimo aramara iki? Kanaka ko ari i Kigali, arimo aramara iki? Njyewe ntabwo mba numva amafaranga y'urugo twayakoramo, ubu tumuvuza nitwe twenyine yabyaye." Ariko nyina yagira ikibazo, nyina yagira ikibazo: "Papa kana, uri hehe? Umva, ni ukuri mfashe imodoka, mama yagize ikibazo ngo arimo aritsamura cyane. Rero ndavuze ni mama yitsamuye, ejo bundi narose yapfuye, byaba bibi. Mfasha rero, mu minota mike turaba turi kuri Faisal, ugire gute udusangeyo." Ukamubwira uti: "None se niba ari ukwitsamura, aha hafi Musanze ntabwo babikemura?" "Oya, mama niwe mfite wenyine, uba apfuye nasigarana iki?" Umukecuru akajya Faisal, bakanyuza mu byuma, barangiza bati: "Aka kantu ujya ugenda ukinukiriza, ukinukiriza." Ariko wowe nyoko bakamubwira bati: "Azaca mu cyuma, ubwo amafaranga azava he? Muteranye, teranya bene wanyu, mushaka aho muyakura." Ubundi mwa bagore mwe mugira umutima, mugira umutima. Uzi ko ugira ubugugu kugeza ubwo utangira no gufunga n'ibitaraza? Hari abantu bigeze gupfa amafaranga ataraza. Ese ubu baduhaye crédit byagenda gute? "Umva papa kana, nkurikije inyatsi ugira, nkakurikiza ukuntu uteye nabi n'uburyo upfusha ubusa, iyi crédit iramutse ije ni njye wayikontorora." Umugabo arangije ati: "Ntayo naguha." Barafatana, yari yaza crédit. Uyu mugabo yari yarashatse nabi, abana be ntibemera kugirwa inama, umugore we ntabwo ari umubyeyi mwiza. Byatumye umugabo ahagarara mu mwanya Imana itamushakamo. Uyu mugabo agira impuhwe, agira urukundo n'ubugwaneza ndetse n'umutima woroshye, mu gihe umugore we ari ikinyuranyo. Ellen White yarebye uyu mugabo abona ni umunyabibazo, yashatse nabi. Umugore we nta mpuhwe agira, nta marangamutima meza agira, ntashaka kubana n'abantu keretse abashaka. Uyu mugabo aricara, Ellen White arangije atumva imico y'uyu mugabo, iy'umugore we ni ikinyuranyo. Iyo byageze aho rero, hahandi umugabo aceceka ukabona umugore yavugiye hejuru, biba byabaye, kaba kabaye. Ellen White yarakomeje arandika, arandika ngo birababaje ko umugore we ari we urimo kugenda amuhindura gake gake. Umugabo yatekereje ko kugira ngo agire amahoro agomba kureka ibimubabaza umutima bigatambuka atabitinzeho. Umugabo yageze aravuga atumva: "Rero n'ubundi uyu mudamu ni isasu. Ku bw'ibyo rero nanjye nzaza mba nicaye hano nk'uko televiziyo ihicaye, nk'uko icupa ry'amazi ya Nili riri muri salo, ibisohoka n'ibyinjira ntibigize gute, ntibindeba, kuko ninjya gukurikirana akantu ako ariko kose nzapfa nkenyutse." Nibwo uzajya kubona ubona umugabo, umugore arimo arakubwira ati: "Buriya rero hari ukuntu abagore bicara bakaganira, umwe agatangira ati: 'Sha,' ati, 'mfite umugabo,' ati, 'gusa ahahira abana, abana barabakunda,' ati, 'ariko agira amahane, agira iki,' ati, 'ariko rero amahane ndayemera,' ati, 'kuko nanjye buriya ndi umunyamafuti nubwo ubu ndeba gutya.'" Ubwo ni abadamu barimo kuganira. Undi yarangiza ati: "Njyewe nshimira Imana yampaye umugabo mwiza, ntacyo yishe nta n'icyo akijije. Papa kanaka ni intama y'Imana rwose, itahire saa 5 nta kibazo mugirana. Ibintu byose wakora, n'ubu ushatse amafaranga wayafata ukayakura kuri konti yo kugura inzu. Yigeze gufata amafaranga yo kugura inzu nyajyana muri bridal shower, ndayatanga muri bridal shower, twari turyoshye, ndaza ndamubwira ni nayatanze. Ugira ngo hari n'icyo yavuze? Yarahigimye ariryamira. Bukeye mbona byarangiye. Umva, ni umugabo mwiza, ntacyo yishe nta n'icyo agize gute." Ariko hari umugore wakwifuza umugabo nk'uwo hano? Si mwebwe. Reka ngire ikintu mbabwira. Hari abagabo benshi bafashe umwanzuro wo guceceka, batiteguye gukoresha ibitekerezo byabo, ijwi ryabo n'ubugabo bwabo mu bibazo byo mu rugo, kuko byamaze kubarenga. Ubu rero niyo mpamvu kwa muganga hano hari abaganga. Usigaye ugera kwa muganga, kera wageraga kwa muganga bagahita bakubwira ati: "Jya ku munzani," ugahita utangira uko umunzani, bagahita bakubwira ati: "Jya hariya," ugahita. None ubu ngubu muganga asigaye akureba. Urubatse? Yego. Hari n'uhita avuga ati bisa nkaho. Ubwo muganga bari bwandike iki? Ubajije umuntu uti urubatse, ahita avuga ngo bisa nkaho. Ubwo iyo icyo ngicyo ugisubije nabi, bahita bakubaza ngo usengera muri ihe dini? Uranyumva neza? Kuko nubwo amadini atandukanye, ariko hari amadini agira ama stress y'ibintu by'abagore n'abagabo kurusha ayandi, hakaba n'agerageza ukabivuga, barangiza wafashwe ute? Iyo bakubwiye ngo wafashwe ute, ukavuga ibintu byinshi cyane, muganga afata bike, akaba arimo ariyandikira imyaka, ugira ngo arimo arandika ibyo bigambo urimo kumubwira, ukabirekura we wa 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 wa. Umva, bishobora kuba biterwa n'umugore yaranyahagije. Abagore muri babimuga, nubwo ugiye kumvura mbikubwira. Muganga akaba arimo ariyandikira 35, arimo arandika bya biro, wowe wagize ngo arimo arandika ibigambo urimo kuvuga, ukavuga we, yarangiza agahita akubwira ati rero jya gutanga amaraso n'ibiki, ukayatanga. Ariko muganga hari igihe usohoka byagucanze, akabwira umuntu waje akuzanye mu maboko, akabwira ati uyu muntu mumukurikirane, muzagaruke mbabwire. Nibwo ugaruka, yaheze akakubaza ati umerewe ute? Noneho agafungura kasete ya kabiri. Buriya umunyabibazo agira kasete nk'esheshatu. Urumva umuntu muraganira uyu munsi, buriya muzabona abagabo n'abagore basigaye baganira amagambo atarangira. Buri wese ni ukuvambura kasete. Uyu munsi ahambura kasete y'uburyo bakennye, bwakwira akavuga ati tuzakomereza aho twari tugejeje. Iyo bukeye arakubaza ati harya mbwira, twari tugejeje he? Ukamubwira uti twari kuri kasete y'amaganya. Yarangiza ati reka nkubwire, hari ikintu ntazibagirwa. Umugabo yaranyahagije, uku ndeba ukubu nari umugore upima ibiro 200, ariko byaramanutse, ubu nsigaranye 80. Sha, umugabo aranyahagije pe. Ugahambura kasete ye, uburyo atagushimishaga mu buriri, bene wabo n'ibiki. Warangiza ukamubwira uti ariko rero amagambo nakubwiye ni menshi, uzagire gute? Uzambemo. Nawe agahamagara undi mugore, uzaza undeba ufite umwanya ugize gute? Uhagije, ntabyo kumbipa. Sha umva, mama kanaka yahuye n'ibibazo ntifuza kuzahura nabyo. Ni ibihe? Umugabo yaramwahagije n'ibiki byose, akabivuga, yarangiza atumva aya makuru niwe nyabahaye, uzagire gute? Uzame. Buriya nubona abagore nawe ku rusengero basubiranyemo, ntuzagire ngo umwe yagurije amafaranga undi arayambura. Ubu se hano hari umugore urimo undi amafaranga? Aba yaramugurije amazimwe, undi akayajyana mu gasozi. Wabahamagara mu nama y'itorero uti mwapfuye iki? Ati nta kibazo dufitanye, ariko nta kibazo dufitanye, ejo bundi yabatirishije umwana sinari mpari, nta kibazo dufitanye. Abagabo bacu baragendana batizanye amafaranga. None se kuki wowe udashaka kubana n'uyu muri korari? Umuntu wese agira amahitamo ye, nk'uko ukunda amakaroni nkakunda umuceri. Aragusubije, ntagusubije. Kugira umugore mubi, ntubona aho uruhukira. Uburuhukiro bwa mbere bw'umugabo mu gihe arushye ni uburiri bwe. Bibiliya ivuga yuko umugore mubi ameze nk'imvura y'urujojo igwa ntigire gute? Ubwo bivuze ngo umuntu ufite umugore mubi aba ameze nk'umuntu uba mu nzu inyagirwa ku buriri. Umuntu, umugore abaye mubi muri saro, abaye mubi mu cyumba, abaye mubi mu nzira, agize imico mibi ku rusengero, ayigize no muri bene wanyu, uretse ijuru ryamanuka gusa. Uwo muntu iyo muganiriye ngo aba yumva atari mubi. Uyu mugabo yari yaragowe nyuma yo gufata umwanzuro wo guceceka ku bintu byose, akamera nk'uwapfuye ahagaze. Yakurikijeho ikindi, yize ko adashobora kuzabona umugore waganduka kandi umugore we akavirira ibitekerezo bye. Yafashe umwanzuro aravuga ati umva, ibintu umugore azaza ankorera nzaza mbyakira, kubera ko uyu mugore imyaka tumaranye nta munsi n'umwe yigeze agira gute? Anyubaha, ku buryo bitamutungura kuba abwiwe nabi, kuba umugore amutunze urutoki abagabo bandi baje, nta kintu bimubwiye. Aravuze ati ubu nariyakiriye. Ikindi, Ellen White yaranditse aravuga ngo keretse aba bantu bombi. Paje 570. Keretse bombi nibagira umwete wo kwivugurura, naho ubundi ntabwo bazahabwa ubugingo buhoraho. Bahawe umucyo ariko birengagije kuwukurikiza. Reka mbabaze: umugore ko ari mubi, umugabo akaba arimo gutuza ngo aceceke kugira ngo ibibazo bitaba birebire, kuki babandikiye ko bombi batazabona ubugingo? Kuki babandikiye ko uyu mugabo n'uyu mugore batazabona ubugingo? Ni uko guceceka k'uyu mugabo ni uguhimana, kandi umuntu uhimana ntazajya mu ijuru. Umugabo Imana yamugize umutware, ni umuntu ugomba gukurikirana ibintu byose. Yageze ku rwego amera nk'igipupe, ibintu birimo biraba akavuga ati: "Mbona uyu munsi nawo wagira gute wajya." Nta mwanya wo gusenga wigeze uba. Aba bantu bose nabasomeye, mwigeze mubona umuntu wigeze afata umwanzuro ngo asenge abone igisubizo cy'ikibazo cye? Oya, ni imiguruko gusa. Ari nawe yarababwiye ati mwembi. Yaranditse ngo: "Urukundo rwikanyiza bakunda iby'isi rwabahumye amaso kandi runangira imitima yabo." Umugore we akeneye kubona ko natarambika hasi ubugugu bwe kandi agatsinda ubushake bwe n'uburakari bwe, adashobora kuzabona ijuru. Ubugugu, ubushake ndetse n'uburakari. Buriya hari ukuntu Satani aza akivanga mu bushake bw'abagore, ikintu umugabo ashaka ntikibe cyakunda, ariko icyo umugore agize gute ashaka, umva, ukaguza abantu, ukazenguruka, ukazahumeka ariko cyagize gute, cyashyizwe mu bikorwa. Ubwo bushake rero, ubundi Bibiliya ivuga ko abadamu icyo bashaka bagomba gukoresha urukundo bakagihabwa, niko Bibiliya ivuga. Ariko iyo Satani yavangiye abadamu, niyo yaba yifuza ikintu kibi, abazahumeka ari uko ukigezeho byanga byakunda. Rero mwa badamu, niwumva ufite ikintu urimo gushaka, jya usenga cyane kugira ngo abadayimoni batazakinjiramo, kuko ikintu umudamu ashaka akagishyiramo imbaraga umugabo ntakibashe, ariko yamaze kukizirikaho umutima, yakwemera akanasambana, ariko icyo ashaka kikagera gute, kikagerwaho. Ubushake bw'abadamu bugomba gusengerwa. Ubu uyu munsi abadayimoni binjiriye mu bushake bw'imibonano mpuzabitsina, kugeza ubwo abadayimoni batera umuntu kurota ibintu bitanabaho, bitanashoboka. Abantu bakina aya mafilime y'ubusambanyi, bariya bantu bayakina n'abakameramani babo ni abagome. Umuntu aryamana n'umuntu bakamarana iminota 4, iminota 4 yarangiza igikorwa cyabo cyo kubonana kw'abashakanye kikaba kigize gute, kirarangiye. Umukameramani agafata kompiyuta, agafata cya gikorwa cy'iminota 3, akagikurura, akerekana ko cyamaze isaha n'igice. Ubireba nawe akazavuga ati: "Nanjye ngomba kuzaza amara uyu mwanya ugira gute, ungana gutya." Umudamu atari ku mugabo ko atamara isaha, umugabo agatangira atari ku mugore ko atamara isaha. Satani yabinjiriye ntiyabinjiriye, umukameramani yabihuje abigiraho. Abadayimoni bashorera intekerezo z'abantu kugeza ubwo uyu munsi wa none ubushake bw'abantu bigeze ku rwego abantu batakibuka n'imyaka barimo. Uri mu myaka 50, umugabo wawe afite imyaka 55, urimo urareba ubufilime, urimo urumva ibiganiro kuri radiyo by'abana b'abasambanyi b'imyaka 30 n'abagore bashatse vuba b'imyaka 40 ariko bakoze uburaya. Ikiganiro ukagitega amatwi ngo uri muri gatekinike. Tekinike ziki? Muri mu make ko muzahuriramo n'abadayimoni. Kandi ikintu kibabaje, buri wese arimo araba yarababaje undi, yarangiza agashaka yuko ibyo mu buriri bigenda neza. Biragenda neza, uburiri bufitanye isano n'intekerezo, intekerezo zifitanye isano n'ingingo zanyu. Hari umugabo n'umugore batabyaraga, barivuza ahantu hose, bajya mu bintu, bararogewe, bagize gute, abantu babizamo bati: "Wa mugore we, umugabo wawe nta tekinike azi." Umugore akazabwira umugabo atari ko wajya wegera abandi bagabo bakakwigisha. Iyo umugore arimo kubwira gutyo, aba yatangiye kumenya uko abandi bagabo babaho, cyangwa se abikurikiranira hafi. Umugabo akazaza agira ikimwaro, biranga, arangije ajya kwa muganga, barapima, ari umugabo barapima basanga nta kibazo afite, umugore nta kibazo afite, birabacanga. Bajya kwivuza hanze. Bageze hanze bagombaga kumara ukwezi umudogiteri batarabonana nawe. Mu kugera hanze rero, za famille zazanaga ama pressure y'amatiku zirahari? Ntago zihari. Ba bantu bahamagaraga ku butelefone buri mwanya hari abahari? Ntawe. Ya ma groupe y'umugore abo biganye bamuratira, twebwe tugeze ku bana bane n'ibiki byose, hari abahari? Ntabo. Stress irabura, bakazaza birirwa barebana gutya. Bagera aho rero bashyira umupira hasi, buri wese atangira kubwira undi uburyo yabaga yari yarasaze. Uyu akazaza areba akamubwira ati: "Ariko madamu, uzi ko uri mwiza?" Undi yarangiza ati: "Ubuse wajyaga ureba? Njyewe se wajyaga umbona?" Baraganiriye. Umwanya bari bafite ni uwo kurya amafaranga bari bajyanye mu gihe bategereje umuganga. Muganga yagiye guhura nabo, abapimye arabwira ati: "Ubu mwateze indege muza gukora iki? Muratwite." Bateze indege baragaruka da. Ndashaka kubabwira bavuwe n'iki. Nahaguruka, uri umuganga, uri umuganga, bavuwe n'iki? Nta kindi cyabavuye uretse gutuza no kumvikana hagati yabo, bakamenya icyo bari cyo hagati yabo bombi. Yes. Ikintu cyabavuye ni umwanya bari baragize gute? Barabuze. Iruba ryo kuryamana ntabwo ari cyo kimenyetso cyerekana ko umuntu ari umugabo. Ni kimwe mu bibyerekana, ariko ntabwo ari cyo kintu nyamukuru. Nshuti zanjye, nihatabaho gusenga ntabwo bizakunda. Rero ndagira ngo nsoze tuze kwisengera, kuko gusenga nicyo kintu cyadufasha. Ndagira ngo mbabwire isengesho abagabo bari hano, isengesho nasomye muri iki gitabo Urugo rwa Gikristo, page 208, isengesho umugabo muzima akwiye gusenga. Iki kizaba ari cyo gihe kuri wowe ngo isengesho ryawe uryerekeze mu ijuru, uvuge uti: "Mana yanjye, mfasha ngo mbashe gutsinda igishuko, ngo mbashe gukura mu mutima wanjye ubusharire n'umujinya n'amagambo y'amanjwe." Ubusharire, umujinya n'amagambo y'amanjwe. Iri ni isengesho ry'abagabo. Mpa ubugwaneza bwawe no